Imbavu umunani zo ni indende, ubukombe ibigango, ni rudasumbwa, akagira amenyo yera, agaseka neza cyane, ishinya n'umukara byo ntubaze. Inkuru yanjye ndacyayibara. Umusore yinjiye mu muryango, asubiza asubiza hose, aramperuka. Nibwo yamwobeye biratinda, gusa umusaza agumye amureba, ati: "Musaza, salama neza." Ati: "Baby yanyu ni n'icyo kigeza abacanga muri akabyeri, maze ababyeyi muhe umugisha." Ubwo umusaza arumiwe, arumogi bafunga ijambo. Umusore asezera ku babyeyi, yahagurutse ngo agende, ikibiriti ubwo kiragwa, agize ngo yunamye ku gitondo, itabe gisigara rigwa hasi. Ubwo musaza ngo mu ruseti kaba cyagupfira umwana wanjye si ikirungo. Ubwo nyamuntu, ubwo umusore ajugunya hirya, maze umusaza agumara hasi hejuru, buze gicuma, abayobozi baza bahuruye. Ubwo umusaza turufuzi ni nanjye, ubwo nyamwari nanjye, ubwo ntikarabaye, ntisingirongoye, karabaye. Ibiyobyabwenge nk'intandaro ya byose hose. Burya ujya umubona atembera nk'inzitembamo amayoga.